التابوت cyangwa se isanduku rero yari ikozwe mu mbaho akaba ari isanduku abanyayisiraheli bifashishaga mu gusaba Allah subhanahu wa ta'ala imigisha ndetse bakanayitwaza aho bagiye hose kugeza ubwo ndetse no mu ntambara zabo barayitwazaga bityo rero bikaba impamvu yo gutsinda bitewe na baraka z'isanduku ariko nanone icya kabiri cyari kibitse muri iriya sanduku ni malabis Musa alayhi salatu wassalam yari imyambaro ya Musa alayhi salatu wassalam ibi byose byari bimenyeso cyangwa se byari ibisigazwa byasigajwe na Musa ndetse na Harun alayhi ma afdalu salatu wassalam kandi iyo babibonaga iyo babikoragaho bumvaga cyangwa se byabahaga umutuzo ndetse bikanabaha kwibuka Musa ndetse na Harun kabone nubwo mu gihe bari bakiri kumwe nabo ntabwo bigeze babumvira cyangwa se bumva ibyo Allah subhanahu wa ta'ala yabatumyeho mu gihe cy'abanyayisiraheli habaga hariho siptoni habaga hariho ibice bibiri cyangwa se imiryango ibiri umuryango umwe niwo wavagamo intumwa ndetse n'abahanuzi undi muryango nanone wavagamo abami cyangwa se abategetsi Welcome to Tamayus Junior School. At Tamayus Junior School, our professional teaching staff concentrates on your child and monitors results. Our spacious compound gives your child room to play and be innovative. With a well-furnished library, your child gets first-hand information from well-censored secular and religious books. We care about technology, and that's why your child has full access to computer lessons and online learning. Hygiene and the well-being of your child is priority, and that's why we put much emphasis on how they feed and sleep. Registration is in progress from primary 1 to primary 4. Find us in Chira, Chitichifumba, Mulawa, Wakiso District, or contact us on both calls and WhatsApp 0757-802-211. Trust us with your kids. We are ready to serve. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله الحمد لله الذي خلقنا ورزقنا ولم يتركنا هملا بل أرسل إلينا رسولا من أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل النار يشيم غني كوزو بكري الله سبحانه وتعالى أما هو النبي شبساكا ريك وسو زرجي وانا بهنوزي ومحمد صلى الله عليه وسلم وين دتنابي نبا سانجر نجندوبي نبا زامكولي كامو بجيزا كجزا كموسي مروكا دو الله سبحانه وتعالى يوكو يا دو شرم بغرقو بي بيزا كان ديشي مرا اللهم آمين وبيغاني ربيا شو جاشي زيت كوا غاني كوماتيكا يبانيا إسرائيلي ariko nanone tuganira ku ntumwa za Allah subhanahu wa ta'ala Elias ndetse na Elyasa tukaba twarize yuko nazo ni intumwa Allah subhanahu wa ta'ala yohereje ku banyayisiraheli nyuma ya Musa alayhi salatu wasalam ndetse na nyuma y'umuhanuzi Yusha ibn Nun izi ntumwa rero zaje zikora akazi kazo nk'ibisanzwe ko guhamagarira abantu gutinya Allah subhanahu wa ta'ala no kumugaragira we wenyine ariko abanyayisiraheli baguma kunangira ndetse banateshuka kuri gahunda n'umurongo mwiza w'Allah subhanahu wa ta'ala yishimira nyuma rero yo gutabaruka kw'intumwa Elyasa Allah subhanahu wa ta'ala akomeza muhundagazeho amahoro n'imigisha abanyayisiraheli bakomeje gukora ibyaha byabo ndetse bakanakomeza guhakana Allah subhanahu wa ta'ala uretse yuko bakoze n'ikindi gikorwa kigayitse igikorwa Allah subhanahu wa ta'ala yanze aho byagezaho batangira kwica n'intumwa Allah subhanahu wa ta'ala yaboherejeho kugeza ubwo ku munsi bashoboraga kwica intumwa cyangwa se umuhanuzi umwe kugera kuri batatu ibi rero ni ibikorwa bigayitse Allah subhanahu wa ta'ala atigeze yishimira cyane yuko nawe abishimangira muri Qur'an aho avuga ati فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا إني آلين أو الله سبحانه وتعالى شما أنجره إن كم قبل يا وبيبي بجاري بجيزي أحكم إيه كجزو قوبا فتاجي من أنزره يوكي إن ونتنا ما نوزي الله سبحانه وتعالى أبوه رجي
ariko nanone ntibirangira aho ngaho bakanigamba bakavuga bati twebwe twaranangiye twebwe turabanyimbaraga twebwe dukora ibyo dushatse uretse yuko izo mvugo zabo n'ibikorwa byabo byose bigayitse Allah subhanahu wa ta'ala byamuviriyemo kubarakarira ndetse no kubateza abayobozi n'abami babayoboraga muri ibyo bihe babi ku buryo batangiye kubatoteza ndetse no kubashyitsaho no kubagezaho ibihano bibi ibyo rero biviramo kudahuza kw'abanyayisiraheli ndetse bibaviramo nanone kujya mu ntambara za hato na hato intambara nyinshi bitewe n'ubwumvikane bwabo bukeya ndetse nuko Allah subhanahu wa ta'ala yabateje abayobozi batabifuriza ibyiza kandi babateza ibibazo amanywa nijoro ibyo bibazo rero byakomeje kubabaho ndetse nk'igihano kuri bo kugeza ubwo binjiye mu ntambara z'ubutitsi aho batangiye kurwana n'abantu bitwa al-amaliq al-amaliq rero nabo n'abandi bantu cyangwa se n'undi muryango warwanyaga abanyayisiraheli cyane kugeza ubwo aba bantu bafatwa nk'aho nabo ari abanyembaraga cyane kuri bo kandi aba bantu mu kurwana n'abanyayisiraheli abo bitwa al-amaliq أخذوا كل ما يملكهم واحتلوا الأرض وأخذوا منهم التابوت. أبانو بريو بيتقو العماليق مقروانا نمانيا إسرائيلي باروانيا نمو برابات سيندا ديتس بابانيا غابجا بيندي باري باتونزي بكومي كجزوغو بانا مامبوي نبوتاكا ديتس بانا مامبورا إسان دوكو إكومي أبانيا إسرائيلي بيتقو أزاقا مبوزنا بغابوغا بوري موسي ndetse no mu ntambara zabo za buri munsi ushobora kwibaza uti kuki navuze ijambo isanduku cyangwa se iyi sanduku ni isanduku ubwoko ki ni kuki nayishyizemo mu mvugo navuze reka turebe uburemere bwayo turebe n'icyo Allah subhanahu wa ta'ala yivuzeho nibwo turibuze kumenya agaciro ndetse n'ubuhangange n'ubuhambare bw'iyi sanduku Allah subhanahu wa ta'ala atubwira muri Quran atabut cyangwa se iyi sanduku rero yari ikozwe mu mbaho akaba ari isanduku abanyayisiraheli bifashishaga mu gusaba Allah subhanahu wa ta'ala imigisha ndetse bakanayitwaza aho bagiye hose kugeza ubwo ndetse no mu ntambara zabo barayitwazaga bityo rero bikaba impamvu yo gutsinda bitewe na baraka z'iyi sanduku Allah subhanahu wa ta'ala aravuga muri Quran وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم إلى جامو التابوت أريد دكم يجك غانيره أريد صندوق أريد صندوق الله سبحانه وتعالى يفوقهم القرآن هو فقتي مبيوكري إنسان دكوري رو مغير غوهانغا ها كوجرانغو مغارا كوجرانغو ممني يوكو ومغاويت وطالوت أريد الله سبحانه وتعالى ما يهتيمو تري موزن دكوري ما كرو مغاوي طالوت مبيه بني مري الله رفقة تي كوجرانغو هغارا غاي شانغو سيمو باشكو ممني يوكو أريد الله سبحانه وتعالى ما يهتيمو هم يوزي أن يأتيكم التابوت نوكو الله سبحانه وتعالى زامه بشوزي وكما يابا قرر إلى ياساندوكو ناتاي كانت وسي ياساندوكو نامبو فيه سكينة من ربكم يساندوكو كورينجيبك يابا قارو متوزو كانت وسي يتم وقا مجرو متوزو ندس نمودين ديزو يساندوكو ليرو يتعمل نوكو يزنقا ومتوزو نمودين ديزو مبانيا إسرائيلي kuyamburwa bigaragara yuko bambuwe umutuzo cyangwa se bambuwe umudendezo nk'uko Allah subhanahu wa ta'ala abigaragaza muri aya ariko nanone isanduku nubwo yazanaga umudendezo n'umutuzo mu bya Isiraheli n'iki kindi gikomeye yari ibitsemo kugira ngo bigaragara yuko isanduku ari ikenewe cyane cyangwa se cyari ikintu cy'agaciro ku bya Isiraheli الله سبحانه وتعالى رفق من القرآن أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة يسان دكريرون يما يكررون مدين ديزون متوزك من إسرائيل أريكم أنون يري بيتمو بقية مما ترك آل موسى وآل هارون يبسيقزوا جاسيقجي جاسي جاسيقجوي نا موسى عليه الصلاة والسلام نتي نهارون iyo tugiye kunonosora iyi aya aho Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati fihi sakinatu min rabbikum wa baqiya isanduku yari umutuzo ku banyayisiraheli ariko nanone ikaba yari ibitsemo ibisigazwa byasigajwe na Musa ndetse na Harun ibisigazwa rero ni ibihe icya mbere al alwah isanduku yari ibitsemo al alwah cyangwa se amabuye yari yaranditsweho Tawrat nuko uvuga yuko mu gihe cya Musa alayhi salatu wasalam
kandi tukaba tuzi ko niyo ntumwa ya mbere Allah subhanahu wa ta'ala yamanuriye igitabo aricyo at-Tawrat. Tawrat rero yari yanditswe ku mabuye. Aya mabuye rero cyangwa se igitabo cya Tawrat abanyayisraeli ntabwo bigeze bagifata mu mutwe, lam yahmiluha fi qulubihim, ntabwo bigeze bagifata mu mutwe, ahubwo bagisomaga bitewe ko cyabaga cyanditse ku mabuye. Aya mabuye rero ni bimwe mu bimenyetso cyangwa se ni bimwe mu bisigazwa byari byarabitswe muri iriya sanduku, nkuko Allah subhanahu wa ta'ala nawe abyemeza muri Qur'an: ayatiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa. Ariko nanone icya kabiri cyari kibitse muri iriya sanduku ni malabis Musa alayhi salatu wassalam, yari imyambaro ya Musa alayhi salatu wassalam. Ibi byose byari bimenyeso cyangwa se byari ibisigazwa byasigajwe na Musa ndetse na Harun alayhima afdalu salatu wassalam, kandi iyo babibonaga iyo babikoragaho bumvaga cyangwa se byabahaga umutuzo ndetse bikanabaha kwibuka Musa ndetse na Harun, kabone nubwo mu gihe bari bakiri kumwe nabo ntabwo bigeze babumvira cyangwa se bumva ibyo Allah subhanahu wa ta'ala yabatumyeho. Icya gatatu cyari kibitse muri iriya sanduku al-asa, ni ya nkoni Musa alayhi salatu wassalam yakoreshaga mu gihe Allah subhanahu wa ta'ala yabajije Musa abazati wama tilka biyaminika ya Musa, ese Musa icyo ufite mu ntoki zawe cyangwa se icyo ufite mu kaboko kwawe ni ikihe? Musa aravuga ati qala hiya asaya, icyo ufite mu kuboko kwanjye ni inkoni yanjye, atawakka'u alayha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha ma'aribu ukhra. Fahadha al-asa, iyi nkoni rero ya Musa alayhi salatu wassalam nayo ni kimwe mu byari bibitswe muri ya sanduku. Mu gihe rero babagabo bitwa al-amaliq barwanaga cyangwa se mu gihe cy'intambara y'abanyayisraeli na al-amaliq, bakimara gutsindwa abanyayisraeli banamburwa ibyo bari bafite ndetse n'ubutaka bwabo, banambuwe n'iyi sanduku tumaze kubona yuko yari ikomeye cyangwa se yari isobanuye byinshi ku banyayisraeli. bakimara rero gutsindwa abanyayisraeli intasharu ba'da dhalika al-fawda bainahum wa 'adamu al-indibat, hahise hatangira gukwirakwira alfawda akavuyo n'akaduruvayo hagati mu banyayisraeli, ndetse habaho kutagira gahunda bitewe yuko dhallu muddatan la ahad yaquduhum, bitewe yuko bitewe no gutatana kwabo ndetse no gucikagurika no gusenyuka k'ubwami bwabo batangiye kubaho igihe nta buyobozi bafite. Ibyo rero bibashyira mu mvururu ndetse no mu bibazo bya hato na hato. Wanqata'at an-nubuwa, kugeza ubwo Allah subhanahu wa ta'ala nawe yahagaritse kohereza intumwa. Ibishatse kuvuga yuko dukurikije imvugo y'intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam avuga yuko banu Israel kanat banu Israel tasusuhum al-anbiya, boherezwaga abamarayika buri munsi buri manywa buri joro, ariko bitewe no kwinangira kwabo ndetse no guhakana Allah subhanahu wa ta'ala byageze igihe inqata'at an-nubuwa, Allah subhanahu wa ta'ala ahagarika ubuhanuzi kuri bo, ahagarika kohereza intumwa, ahagarika buri kimwe cyose. Ibi nabyo biba nk'umuvumo ndetse n'ibihano bikomeye kuri bo, kandi nanone byafashe igihe gikomeye cyane. Nyuma y'igihe kinini cyane abanyayisraeli babaho mu kavuyo, babaho mu buzima bugoranye, babaho mu buzima badafite ubuyobozi, nta muntu ubayobora, nta muntu ubereka ibyiza, nicyo gihe Allah subhanahu wa ta'ala yohereje undi muhanuzi we. Uwo muhanuzi akaba yitwaga Shamu'un, cyangwa se abandi bamwita Shamuil, abandi bakamwita Samu'un, abandi bakamwita Samuil. Almuradu ni Shamu'un cyangwa se Samuil, ari byo bisobanura cyangwa se ari byo byumvikana mu rurimi rwacu Samuel cyangwa se Samuel. Uyu nawe ni umuhanuzi Allah subhanahu wa ta'ala yohereje ku banyayisraeli. Ushobora kwibaza uti ese Shamu'un cyangwa se Samuel, Samuel bishatse kuvuga iki? Iri rero ntabwo ari izina ry'icyarabu, ni izina rikomoka ku banyayisraeli ariko mu cyarabu risobanura Samu'un cyangwa se Allah subhanahu wa ta'ala qad sami'a, Allah yamaze kumva cyangwa se yamaze kwakira. Samu'un sami'a Allahu du'a'ana, Allah subhanahu wa ta'ala yamaze kumva ubusabe bwacu. Impamvu rero uyu mwana yiswe iri zina wal ilmu inda Allah, lianahu qad sami'a Allahu du'a'a ummihi
فيه أن يرزقها هذا الولد نوكو الله سبحانه وتعالى ينفي شجي أبسامي بقام ما ويو مهنوزي وسمعون كما سشمعون مجهة الله سبحانه وتعالى ياتي رقا أبسامي قول مبجي مجهة أبنى إسرائيل ما بقى مكفيو ما بقى مكدرفايو ومبجي هو رقا سمع الله سبحانه وتعالى كوا بي منامها ومغانا ميزا ومغانا ميزا أريكو نانوني ومبجي أكبناو يرانوغا nimico ndetse n'imitware myiza kugeza ubwo Allah subhanahu wa ta'ala yamwakiriye ubusabe bwe bityo rero uwo muhungu we amwita Shamun cyangwa se Samun aribyo mu ndimi z'amahanga cyangwa nizacu tubita ba Samuel urero nawe yaje ari umuhanuzi ku banyayisraeli kugira ngo byibura abashe kugarura umwe bwabo abashe kubavana mu kavuyo kabo abashe kubigisha yuko الله سبحانه وتعالى هاري بيتشو ليرو بيباهي ومرونغو ميزا بنغاروكي ومرونغو الله سبحانه وتعالى كان دعوهم إلى الله وإصلاح ما فسدوا من أحوالهم ويريرو يهاما غيرا غمانيا إسرهيري وغانا موزينا الله سبحانه وتعالى لغو تونغانيا إيواري بمزي كوانجيزا وبعد فترة من الزمن أكوميجي أكو كزيكي كادعوة هشيزيجيه طلب بنو إسرائيل أن يخرج لهم ملكا ليقاتل في سبيل الله abanyayisraheli baramwegereye bitewe yuko bari bamuziho imico myiza n'imyitwarire myiza baramwegera barambwira bati ya Shamun ya Samun ya Samun yewe muhanuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala nahnu natlubu minka an takhruja minna malika turagusaba bitewe yuko wowe uri muhanuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala turagusaba rero yuko wadushyiraho umwami wadushyiraho umuyobozi nyuma y'igihe cyangwa se mu bihe byashize intambara bari barimo mirwano hato na hato gucika kw'imiryango yabo gusibama k'ubwami bwabo kwamburwa byo wambuwe byose byabasigaye mu mitima nabo bumva yuko hari icyo bashobora gukora bumva yuko nabo bashobora kurwana kugira ngo byibura bigarurire bya bindi batakaje ndetse bibana ngombwa yuko basaba uyu muhanuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala witwa Shamun cyangwa se Samun yuko yabashyiriraho umwami twibuke rero yuko mu gihe cy'abanya Isiraeli habaga hariho siponi habaga hariho ibice bibiri cyangwa se imiryango ibiri umuryango umwe niwe wavagamo intumwa ndetse n'abahanuzi undi muryango nanone wavagamo abami cyangwa se abategetsi mu gihe rero abanyayisraeli basabaga uyu muhanuzi ko yabashyiriraho cyangwa se akabahitiramo akavugana na Allah subhanahu wa ta'ala kugira ngo abahitiriremo umwami mwiza wabayobora atari ba bami babayoboraga mu bipfuye ndetse bakanabatoteza ariko nanone uwo mwami bamukeneye kugira ngo abashe kubayobora kugira ngo bazarwane banakore bararwane mu nzira Allah subhanahu wa ta'ala wa yastarji'u hadha at-tabut ariko igikomeye kuri bo nuko bifuzaga umuyobozi n'umwami kugira ngo bazarwane ariko banagaruze bya bindi batakaje ndetse harimo n'isanduku الله سبحانه وتعالى كل ينهر أنا تقول يا من القرآن ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله الله أنا تقول ألم تر إلى الملأ يا هو محمد صلى الله عليه وسلم السنها قويجز أجرقه نهر السنها قويجزونا الملأ أبفو قريتي جانا من بني إسرائيل مبنى إسرائيلي باكو زكي إذ قالوا لنبي له مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله مجيه بيجيري أمهانو زيوابو إتني تغرى غزيوكو ويشبعون كان وسيء ويسمغيري يري أمهانو زيو الله سبحانه وتعالى هو كو الله ويقول أبي شمانجرا أهو أفقت إذ قالوا لنبي لهم مجيه بنى إسرائيلي بابا نبا فقري كي جانا بابي كومي رزقب جابو جيجيري أشمعون كان وسيء أسمعون bibwira uyu muhanuzi bati ibath lana malika turagusaba yuko wadushyiriraho waduhitiramo umwami kubera impamvu ikomeye cyane nuqatil fi sabilillah kugira ngo tubashe kuba twarwana mu nzira Allah subhanahu wa ta'ala turwane kubera igihugu cyacu turwane kubera ubutaka bwacu tunarwane bitewe n'uko dushaka kugaruza ibyo batwambuye harimo na ya sanduku yitwa at-tabut wa muhanuzi yarabarebye bitewe yuko azi imico yabo n'imyitwarire yabo arababwira ati qala hal asaytum in kutiba alaykum alqitalu alla tuqatilu
ese ibyo koko muvuga nibyo nituramuka dushizeho cyangwa se nituramuka Allah subhanahu wa ta'ala dushireho umwami umwami akadusaba kujya kurwana mu nzira Allah subhanahu wa ta'ala alla tuqatilu mwebwe mushobora kurwana koko byanyabyo kumba yazi ko mushobora kuvuga amagambo gutya nyuma y'iminota mukayahindura Allah babwiye ati nimugera muri Baitul Maqdis muzavuge muzubame ndetse muvuge muti hutwatun musabe Allah subhanahu wa ta'ala mugezeyo nimwakubama ndetse munahindura ibyo Allah subhanahu wa ta'ala babwiye kano kanya murimo kumusaba kuba twabashyiraho umwana ese nituramuga tumushyizeho akabatega kurwana mu nzira Allah subhanahu wa ta'ala nkuko mubishaka ese muzarwana abanyamisiri bavuga abanyayisiraeli bavuga bati qalu wama lana alla nuqatila fi sabilillah وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا ببغيرا ومهنوزي باتي إسي نيجي تاتوزا كروانا منزل الله سبحانه وتعالى كانت كوا مازي كويرو كانوا إيواتو كانوا ستكوا رمازي كوا أمرقوا وتكبغاتو ندتسي تنتانو كانوا نابا نباتو بسي نكوفو غيوكا مغاما ماتي كانوا غواروا نكوبر الله سبحانه وتعالى أهو غواشا كروانا كجانغو بغاروري وتكبغاتو ندتسي بادهوري كانوا سي bongere bahure n'imiryango yabo ariko bakitwaza yuko nibarwana barabarwaniye Allah subhanahu wa ta'ala kandi impamvu batanze ari zuko waqad ukhrijna min diyarina twakuwa mu mazu yacu wa abenaina ndetse tunatandukanwa n'abana bacu uriya muhanuzi yahise yumva yuko bariya bagabo kuko bashobora kuba ibyo bavuga babihamya neza nta kibazo bafite nawe nta kindi yakoze yahise asaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yabahitiramo umwami mwiza umwami ushobora kuba yabayobora mu byiza ndetse no mu iterambere Allah subhanahu wa ta'ala aravuga muri Qur'an falamma kutiba alayhimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum wallahu alimun bidh-dhalimin bakimara guhitoranywamo muri bo umwami ndetse na wa mwami cyangwa se wa muyobozi aza ababwira bya bindi bamusabye yuko bagomba kurwana kwera Allah subhanahu wa ta'ala mu nzira yayo falamma kutiba alayhimul qital bakimara gutegekwa yuko igihe kirageze rero kugira ngo babashe kurwana mu nzira Allah subhanahu wa ta'ala tawallaw kimisanzwe babyamaganiye kure baratinya barananyira barabaga bati hoya agahunda zo kugwa ntazo twaye turi mutawallaw illa qalilan minhum usibye bake muri bo bemeye kurwana mu nzira Allah subhanahu wa ta'ala wallahu alimun bidh-dhalimin kandi Allah subhanahu wa ta'ala ni umumenyi ndetse akaba anasobanukiwe neza ibyo abanyamahugu bakora twibaze tuti ما الملك المختار ese nuwuhe mwami watoranyije cyangwa se umwami watoranyijwe kugira ngo ayobore umuryango w'abanyayisiraeli nyuma yo kwangirika no gusenyuka k'ubwami bwabo ninde wa man ladhi waqa'a ba'da talabihim bi malik ariko nanone ni iki cyabaye nyuma yuko bamara gusaba kugira umwami uyu muhanuzi Shamuel cyangwa se Samuel akimara gusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yabahitiramo umwami Allah subhanahu wa ta'ala yabahitiyemo umwami witwa Talut imugabo witwa Talut Allah niwe wahisemo yuko aba umwami mu gihe cy'abanyayisiraheli igihe bo ubwabo bisabiraga ko bagira umwami ubayobora ndetse unabahagararira mu bikorwa byabo bya buri munsi ese ibi tubivanahe Allah subhanahu wa ta'ala atubwira muri Qur'an wa qala lahum nabiyuhum inna Allah qad ba'atha lakum Talut malika umuhanuzi wabo yarababwiye ati uyu muhanuzi wabo Samuel cyangwa se Shamu'un yabwiye abanyayisiraheli nyuma yuko bamusaba ko bagira umwami yarababwiye nawe ati inna Allah qad ba'atha lakum mu byukuri Allah subhanahu wa ta'ala yamaze kuboherereza cyangwa se yabahitiyemo ikhtara lakum Allah yabahitiyemo Talut malika yuko umugabo witwa Talut ari we ukwiye kuba umwami wanyu umwami ubayobora bano bagabo bite yuko Talut ntabwo yari umuntu uzwi cyane mu banyayisiraeli kandi nanone yakomokaga mu muryango utishoboye ariko yarazwiho imbaraga ndetse akaba nazwiho imyitwarire myiza ibi ntabwo abanyayisiraeli bigeze babyishimira bitewe yuko ubwabo
cyangwa se bitewe na kamere yabo y'ubwibone bumvaga yuko ntago bashobora kuyoborwa n'umukene cyangwa se bayoborwe n'umuntu udashoboye cyangwa se utazwi baravuze bati nkuko Allah subhanahu wa ta'ala bitubwira muri Qur'an قالوا أن يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت ساعة من المال إس شمعون جانغو زي سمويل إبجو أرابونا يوكيمانا دهيترمو يمامي كطالوت أن يكون له الملك علينا نغوت أمغوه ينغو يامامي كوليت كويبغي ونحن أحق بالملك منه كانت كويبغي يتريبا نيزا يوشي شو جوكو دوتي ونا يوكو تكويبغو غاشو دوكيكو واتكو أمومير أمامي ntago afite ubushobozi nta na kimwe nta n'impamvu n'imwe yatuma uriya mugabo atubera umwami ahubwo twebwe twakuye kuba umwami we kubera yuko kubera ko Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal nitwe dukwiriye kuba twanamubera umwami cyane yuko nawe ntabwo Allah subhanahu wa ta'ala yigezamo umutungo cyane yuko ntago ari umukene ntago yishoboye n'umutinduriya hacyo yatubwira nta n'ubwo yatuyobora إيه أوري مهنوزي أبغى قلتي قال إن الله اصطفاه عليكم اليوم يقرا بجوس اليوم يقرا بجوس ممن يقول الله سبحانه وتعالى نيوا متورا نجي وزى كوبيرا أمامي وزاده بسطة في العلم والجسم كان ممن يقول الله سبحانه وتعالى يمه دجاجه إنما ابجريزكمي زاده بسطة في العلم الله مهون دجاجه كبر ممن يرو مهانغ والجسم نتي الله سبحانه وتعالى مهاي ومبري مغيزة وصم مبركمي نتي أنا مجرى أمني مرقا والله يؤتي ملكه من يشاء الله سبحانه وتعالى نيوي أتانغ قامك وشاكا والله واسع عليم من يزمون نيوي مغري مغتانغ يبين لنا بسوان يوكو ومبونا يوكو كانو كان يدشوه ممن يكو الله سبحانه وتعالى مها ومني ndetse ni numunye imbaraga kuri mwebwe ni nawe Allah subhanahu wa ta'ala yabahitemo ibyo mukora byose mmenye yuko ha mahitamo yandi mufite talut niyo gomba kubabera umwami Allah subhanahu wa ta'ala arabishimangira aho avuga yuko niwe utanga ubutwari n'ubwami n'imbaraga kubiremwa bye uko abishaka ahum yaqsimuna rahmat rahmat rabbik يسون دمنا إسرائيلي نيو بجبنا كان وسنا وبتاني موسى الله سبحانه وتعالى نيو بجبيرا هو بشات بكيم هو بشات الله سبحانه وتعالى نيو أتانجا نيو أجبا هو بشات مجيه أشاتيه الله أعلم حيث يجعل رسالته كان يروني الله سبحانه وتعالى نيو أمين ينجو أتونغب جي أربو هندي هي مجيهتي إيرو لا يسأل عما يفعل وهم يسألون الله سبحانه وتعالى ها وزغوا كبجو يكوزي أريكو تكيبغي تزا وزغوا إمبرا الله سبحانه وتعالى أريكو بتأيوكو قلة آدابهم لله باري وفيتي إشنيا مفرجيك والله سبحانه وتعالى بابا زغا إن أمهانو زيوابو ديتسي برنا مبغي لباتي نيكي تكيبغي مزايوكو ويومغاوي تطالوت أريوي وادوه تلمو وتويري أمغامي الله سبحانه وتعالى بقى من القرآن وقال لهم نبي الله رتبقى من القرآن وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين بشمر كوزا سمعي ما موزمتي استني به من يسوع قالك زيوك ينقوي أشور أكو كتبيرا أمامي رب قيلتي إن آية ملكه ومن يأتي من يسوع كم يشوف أمامي بقى أن يأتيكم التابوت نوكا قوم بخورورا يا صندوقو بعد قاية فيه سكينة من ربكم يوجع ومتوزو لتس نمدين ليزو كل ميجا قلت لكم أنك سنوانيو وبقية مما ترك آل موسى لتنا بجاء يسيقظ وبجاء سيقظوا ناموسى نهارون جوسي بكذاب أبيري مري ياسان دوكو إبن إيروني بمن يتسو كل بابان لبتنى الله سبحانه وتعالى باتش مرلوكم يميرا يعني رويش قابا فقباتين هاكون دي ليروني بمانا مهسموني بزاتو قرر ياسان دوكو نهاتي بزو كوانو الجيش لقتال العمالق ويريرو طالوت يتقوي جسلكاري كجرا نغو أباشي كجرا كرقوانا نبا نوبيت كجرا العمالق منزل ييرو بجيندا چانغو سيباقانا أهو أهقوم بكويرا إيو نهامبر چانغو سي إيو مرقوانو أمر الله طالوت بأن يختبر جنوده الله سبحانه وتعالى تجد سي ويمغامي طالوت كجرا نغو أباشي كجرا جزا
abantu be cyangwa se abashe kugerageza igisirikare cye kugira ngo liyumayiza al-khabitha min at-tayyib kugira ngo abashe guhitamo no gutoranya abeza mu babi cyangwa se abashe kuvamo ababi bajye ku ruhande abeza abaribo basigara bakomezanye nawe wahum halat al-atash ndetse kigerageza gikomeye uyu mwami yagerageje abasirikare be nuko bari muri sahara cyangwa se bari ahantu mu butayu aho bose bagaragaweho ikibazo cyo kugira inyota cyane Allah subhanahu wa ta'ala amubwiye ati rero ikigerageza kigomba gutangirira ahangaha Allah aratubwiye muri Quran inna Allah mubitalikum binahar umwami yabategetse cyangwa se babwiye yuko Allah subhanahu wa ta'ala imbere yabo hari umugezi ariko uriya mugezi ni ikigeragezo kuri bo ikigeragezo ni ikihe rero Allah aravuga muri Quran faman shariba minhu falaysa minni waman lam yata'amhu فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم نتو مركو جرا إمبريا تكروريا مجزي ممن يوكو الله سبحانه وتعالى باتجيس يوكو متقوم بكم وكروريا مجزي كما ننوغو مفتنيو تائكو مي أليكو أوريا مجزي كورين يبغني شجرا جزو نمو نمو مازي أوريا سيوكو نو كومير غوا تيانو سي إنيو تاني يوكو كومير رانشانو كون فيوكو إتشاكا تكوميرينا بيشاني اغترف غرفة بيده وميكوا فتا cyangwa se ikiganza kimwe unwe amazi aturutse ku kiganza kimwe mbese ntabwo ari ukuvoma unwe litiro zose ushoboye kugira ngo icyaka gishire ahubwo ni ukugabanya icyaka niwe wakoresha ghurfatan biyadi mbese ni ikiganza kunywa amazi ukoresheje cyangwa se ukoresheje ikiganza rero muri mwebwe turi kumwe ntawemerewe kujya kunywa amazi hariya kabone nubwo twaba dufite icyaka cyinshi cyane reka turekere ahangaha aho umwami Talut ategetse igisirikare cye yuko imbere hari umugezi kandi Allah subhanahu wa ta'ala uriya mugezi kuri bo ni ikigeragezo ntibanywe amazi ahubwo uzakomererwa azanywe amazi niyo yaba ari make mu kiganza reka turebe se abanyayisiraheli barabikurikije baranyweye se ntibanyweye se bagize ukwihangana Allah subhanahu wa ta'ala ashyire mu bagaragu be beza wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Tamayus Junior School. At Tamayus Junior School, our professional teaching staff concentrates on your child and monitors results. Our spacious compound gives your child room to play and be innovative. With a well-furnished library, your child gets first-hand information from well-censored secular and religious books. We care about technology, and that's why your child has full access to computer lessons and online learning. Hygiene and the well-being of your child is priority, and that's why we put much emphasis on how they feed and sleep. Registration is in progress from primary 1 to primary 4. Find us in Chira, Chitichifumba, Mulawa, Wakiso District, or contact us on both calls and WhatsApp 0757-802-211. Trust us with your kids. We are ready to serve.